Muraho mumeze mute nizere ko mumeze neza nanjye meze neza ndashima imana murakaza neza kuri YouTube channel y'umurerwa Liliane ndashimira cyane urumwe wese amaze gukanda subscribe nawe utarakanda subscribe n'usige no video udakanze subscribe ndetse nimwibagirwe gukora like share ndetse na comment uyu munsi yoganira ku ngingo igira iti ese ni gute watanga ubutabazi bw'ibanze ku muntu wakoze impanuka mu gihe utegereje ababihuguriwe ubwo ndavuga abaganga nise wibaza ese nanjye ibyo bintu nabikora mu gihe naba narize ibintu bijyanye n'ubuganga ubu bwose wabikora nawe umwe mu bashobora kugira uruhare mu gutabara ubuzima bw'umuntu ndetse ukaba intwari mu buzima bw'umuntu njye muri kumva nitwa Liliane Murerwa nkomeje kubagezaho byinshi byafasha kugira ubuzima bwiza tugiye kureba ibintu ushobora kuba wakora mu gihe uri gutanga ubutabazi bw'ibanze ku muntu wagize impanuka iyo ari yo yose kabone naho waba warize ibintu bijyanye n'ubuganga cyangwa utarabyize nubasha kugenda utangije ino video kugira ngo udacikwemo na kimwe ndetse ubashe kuba wabisobanukirwa byose muri ino video yacu tujya kwibanda ku bintu bigera muri bitanu aho icya mbere tujya kubanda guheraho ari ikintu twita danger mu rurimi rw'amahanga mu rurimi rw'ikinyarwanda akaba ari ibyago ushobora kwibaza se ibyago bijemo hano gute ko ngiye gutabara n'ubundi umuntu wagize ibyago ibyo byago bindi bijemo hano gute ibyago rero nshatse gusobanura ni uko mu gihe ugiye gutanga ubutabazi bw'ibanze mbere na mbere ugomba kureba neza niba aho ugiye gutangira ubwo butabazi bw'ibanze koko hizewe nta byago bishobora kuba byakugeraho yaba ari wowe cyangwa se ugiye guhereza ubwo bufasha ati gute reka ngufashe kubyumva tuvuga nk'urugero umuntu yagize impanuka yabereye mu muhanda ese uzamuhereza bwa bufasha cyangwa bwa butabazi ashyira mu muhanda ahantu ibinyabiziga biri gukora ndakeka wisubije aya rwose ntabwo wabikora ati kubera iki kubera yuko nawe za modoka ashobora kuba zagonga cyangwa bya binyabiziga bityo ntubashe kuba ugifashije wa muntu nyamara agukeneye niyo mpamvu rero ugomba kubanza ukareba neza ahantu ugiye gutangira bwa butabazi bw'ibanze nimba nta cyago gishobora kuba cyakugeraho ndetse n'uwo ushaka gufasha niba umuntu agize impanuka ahantu habereye inkongi y'umuriro ese koko uzamuha bwa bufasha akegereye wa muriro uyu rwose uzahamukura umwegeza ku ruhande ahandi hantu ubona hizewe bityo utangire kumuha bwa bufasha wateguye kumuhereza niyo mpamvu rero ni byiza kubanza kureba neza ukagenzura neza nimba nta kintu ushobora kuba cyabuhungabanya nimba nta kintu ushobora kuba cyabagirira nabi mu gihe uri guhereza ubufasha wa muntu wahuye n'impanuka keka noneho twumvishe iyo ngingo impamvu ibintu bijyanye n'ibyago ku mwanya wa mbere mu gihe ugiye gutanga ubufasha ku muntu wagize impanuka indi ngingo ya kabiri niyo twita response tujya kureba ukuntu wa muntu wacu ari gusubiza se wundi ari gusubiza cyangwa ntabwo ari gusubiza ahangaha tugiye kwita ku bantu babiri hari umuntu uri conscious hari n'undi muntu uri unconscious ese batandukaniye he umuntu uri conscious ni wa muntu uri kumva uri kubwira icyo akagikora afungura amaso akayafungura nyine yabonye ari kubona n'ibyamubayeho naho wa muntu uri unconscious ni wa muntu utari kureba ntushobora no kuba yaraguye muri koma utari kumva uwo niwe muntu uri unconscious rero hano kuri response ushobora kuba wahura n'abo bantu babiri cyangwa ugahura n'umwe muri bo rero ukuntu uzabigenza niba umuntu uhuye n'umuntu wagize impanuka wakoze impanuka wabanje kureba koko niba aho hantu ushobora kumuhera ubufasha nta byago bihari ikindi kintu uzakurikizaho ni uko uzamwegera gake gake nimba ugihagaze ukaba wakubita ikirenge cyawe ku cye kugira ngo urebe ko wenda abyumva cyangwa anyeganyega ubundi ukagenda ukamwegera gake ugapfukama ukaba wamukora nka hano ku bitugu ukamubwira se uri kunyumva wenda ukamwibwira nk'urugero ukamubwira nitwa Liliane ese uri kunyumva fungura amaso nimba uri kunyumva kanda wenda ukuboko kwanjye cyangwa ukora iki ese umeze neza ibyo ngibyo ni ibintu ushobora kuba wamubaza mu rwego rwo kugira ngo nimba ari conscious cyangwa ari unconscious iyo agusubije n'ibyo umutegetsi ukabona ari kubikora uwo muntu aba ari conscious iyo ubonye atari gusubiza ukabona ntari kuvuga ashobora no kuba atari no kureba ukamurya n'ikinyugu utwara ntari kubyumva umuntu aba ari unconscious iyo ubonye uwo muntu ari unconscious ikintu uhita ukora ni uguhita uhamagara ubutabazi bw'ibanze ugakanda 911 ugahamagara ubutabazi bw'ibanze mu gihe uri guhamagara ubutabazi bw'ibanze ugomba kubasobanurira ahantu muri neza ukababwira ibyabaye ndetse ukirinda kuba wakupa telefone yawe kuko bashobora kohereza ubufasha mu gihe bari kubwira ibyo wakwiye kubikora iyo uri kumwe n'undi muntu kandi mukaba muri ahantu ambiranse bishobora kutayorohera kuba yahita ibabona ushobora kumwohereza agahagarara ahantu iri buze kubasha kuba yamubona bityo akahita yizana
byoroshye. Ikindi kandi mugihe nta telefone ufite yo kubahamagara ubufasha, byaba byiza kuje wakubufasha kugira ngo hagire umuntu ukumva waba uri hafi aho, bityo abashe kuba yaza kugufasha ndetse abashe no kuba yaguhamagarira ubutabazi bwihuse. Na gatatu ni icyo twita airway. Tugiye kureba nimba inzira z'umwuka z'uwo muntu turi gutabara nimba zitifunze. Ati se nzabikora gute? Uzafata ikiganza cyawe kimwe ugishyire ku gahanga, ikindi kiganza ugishyire ku kananwa ukazamura, bityo ubone kuri kubona neza mu mazuru ndetse no mu kanwa. Ubona yuko hari ikintu ushobora kuba kitambitse mu myanya y'ubuhumekero, nk'urugero nk'amaraso yavuye mu gihe yagiraga impanuka, ibirutsi yaretse mu gihe yagiraga impanuka, cyangwa ikindi kintu gishobora kuba kitambitse. Umuryamisha ku rubavu buri umwe, nurangiza ubashe kuba wakuramo bya bintu bishobora kuba byitambitse mu myanya y'ubuhumekero, ariko wirinde kuba wacengezamo cyane intoki mu rwego kugira ngo utabisunika, bityo bigakomeza kuba byafunga umwanya w'ubuhumekero. Ikindi kandi ibyo ngibyo iyo umuntu mugaramishije gutyo, ikiganza cyawe kimwe ugashyira ku gahanga, ikindi ukakizamurisha kananwa, ibyo binafasha ko ururimi narwo rudakomeza gufunga umwanya w'ubuhumekero, bityo bikaba byatuma adahumeka neza cyangwa ntanahumeke. Bityo iyo usanze wa muntu wawe nta ibintu byitambitse umwanya w'ubuhumekero, icyo gihe yamisha urubavu rumwe, ubundi ukabasha kuba wabikuramo kugira ngo bidakomeza gufunga umwanya w'ubuhumekero, ubundi ukongera ukamugarura muri ya pozisiyo. Iyo usanze nabihari, icyo gihe umurekera uko nguko ameze. Tugira kandi tugomba kureba, tujya kureba icyo twita breathing, guhumeka. Ese umuntu wacu ari guhumeka neza nk'uko bikwiriye? Ese nzabimenya gute? Uzakomeza ushyire cya kiganza cyawe ku gahanga ke, ufate ikindi uzamure akananwa ke, bityo umutwe ujye hejuru ubone kuri kureba neza mu kanwa ke no mu mazuru ye. Ubundi nurangiza ufate ugutwi kwawe ugushyire ku munwa we ndetse n'amazuru, ariko isura yawe iri kureba ku gituza cye, kugira ngo urebe uko igituza cye kigenda kizamuka kikongera kikamanuka. Ubundi mu busanzwe iyo umuntu ari guhumeka neza, igituza kirazamuka uko uhumeka kikongera kikamanuka. Uze kubigenzura ubirebe, uraza gusanga koko ari byo. Ubwo rero warangiza ugafata ugutwi kwawe ukakumanura neza, ukaba wagushyira ku mazuru ye n'umunwa we, ariko ntubikozeho nyine haruguru yawo gato kugira ngo uvuge umuntu ari guhumeka, ari nakureba mu gituza kuko igituza kiri kugenda. Ahangaha tugiye kumva turebe ndetse tunumve natwe ubwacu uburyo umwuka wacu uri kugenda. Ahangaha uzaba uri kumva umwuka ukuntu uri kuva mu mazuru unareba ukuntu igituza kiri kugenda. Si ibyo gusa kandi, nawe ubwawe uzaba uri kumva umwuka wawe uburyo uba uri kugenda mu buryo busanzwe, ndetse unumve n'amajwi y'umwuka. Sinzamenya gute ko umuntu ari guhumeka mu buryo budasanzwe. Nubwo uri kumva uburyo umwuka uri kuza ndetse n'amajwi y'uwo mwuka wiwe ukumva ndetse n'ibyawe ukuntu biri kugenda, nta kabuza rwose uzamenya yuko aho hantu harimo ikibazo. Ese ibyo bintu nzabikora igihe kingana iki? Uzabikora mu gihe kingana nk'amasegonda 10. Uzabara amasegonda 10, niwumva mu masegonda 10 rwose wumvishemo impumeko ebyiri byibura ziri normali cyangwa zisanzwe, uwo muntu rwose nta kabuza azaba ameze neza. Ikindi kandi nanone niwumva umuntu atari guhumeka neza, ahangaha hari kamifatane n'indi ngingo ya gatanu ivuga circulation. Ahangaha se amaraso yiwe aritembera neza mu mubiri. Ese umutima we ubundi wo uri gukora neza? Igihe umuntu agira impanuka, bityo n'umutima wiwe ugahagarara ntubashe kuba ukiri gukora. Ibyo bizatuma amaraso adatembera neza mu mubiri, ndetse usange ingingo zimwe na zimwe z'umubiri zabuze oxygene, cyane cyane nk'ubwonko, bityo usange umuntu ntabwo umubiri we uri gukora. Ese uzabimenya gute ko umutima w'umuntu uri gutera neza nk'uko byagakwiye kandi ntarize ibintu bijyanye n'ubuganga? Ikintu uzakora ni iki ngiki? Ushobora bwa mbere kuzabanza ukareba ku ruhu rw'umuntu. Ubundi mu busanzwe uruhu rw'umuntu ubona ko oxygene yabaye nkeya, ni uko ubona rwatangiye kuba ubururu ukuntu. Oxygene aho ngaho iba yatangiye kuba nkeya mu mubiri. Ikindi kintu ushobora kuba wakora ni uko ushobora kuba wamukora hano mu ijosi. Ahangaha ukaba wakumva uburyo umutima uri gutera mu rwego rwo kugira ngo wumve nimba hari ikibazo kirimo. Ushobora kuba wakora ndetse ugakora n'ahawe mu rwego rwo kugira ngo ubitandukanye, wumve nimba hari ikibazo kirimo, niba umutima we uri gutera neza. Iyo usanze umutima we utari gutera neza, akaba atari no guhumeka neza,
ikintu ugiye guhita ukora ni uko ugiye kubakora icyo twita CPR cyangwa kuba wakangura umutima wiwe mu rurimi rw'amahanga kari ibyo twita cardiopulmonary resuscitation ugiye gukangura umutima wiwe bityo bituma amaraso atembera neza mu mubiri ndetse n'ibice by'ingenzi by'umubiri cyane cyane nk'ubwonko bibasha kuba byabona oxygene bityo umubiri wongere ukore neza ushobora kwibaza se nzabikora gute ngo rwose uko uzabigenza uzafata ikiganza cyawe kimwe gifite imbaraga ugishyire mu gatuza k'uwo muntu nurangiza hagati mu gatuza k'uwo muntu kugufwa ririmo aha ngaha nurangiza ufate ikindi kiganza cyawe ugishyigikize ubundi usunike cyangwa umpampinge byibura inshuro mudahagarara mu gihe uhagaze ushobora kuba wasimburanwa no kuba wamuhereza umwuka binyuze mu kanwa ariko mu gihe wumvishe ibyo ngibyo utari comfortable yabyo cyangwa udashaka kubikora wakomeza n'ubwo buryo kugeza igihe ubufasha bukugereyeho bishobora kuba kongera uwo muntu umwuka binyuze mu kanwa dore nguko nabwo n'ubuno buryo ushobora kuba wabikoramo ndetse bikaba bishobora kuba byakorwa mu gihe kingana n'isegonda rimwe bishatse kuvuga ngo ushobora kuba wakoresha bwa buryo bw'intoki inshuro 30 udahagarara warangiza ugasimburanwa no kuba wamwongerera umwuka binyuze ku muntu inshuro ebyiri ubwo ni mu masegonda abiri ukongera ugasubiraho bwa buryo kugeza igihe ubufasha bukugereyeho mu gihe wumva unaniwe ushobora kubwira undi muntu ukwegereye nawe akaba yakuruhura akaba yagufasha cyangwa mu gihe ubona wa muntu yongere agagaruka mu buzima ameze neza ari guhumeka bisanzwe yafunguye amaso ari kuvuga ushobora kuba wamushyira mu cyo twita recovery position kandi nanone ari recovery position cyangwa position ishobora gutuma umuntu noneho ari guhumeka neza ushobora kuba wayikorera umuntu mu gihe cyagiye wasanze ku nzira z'umwuka ziwe zifunze cyangwa hari ibintu ushobora kuba byatuma zifunga ushobora kuba wamushyira muri iyo recovery position cyangwa muri position ishobora kuba yamufasha kuba ameze neza bityo n'inzira z'umwuka ziwe ntizifunge iyo recovery position nayo ikaba ikorwa gutyo aho umuntu mugaramisha ubundi ugafata akaboko kamwe ukagashyimereka ukagakoresha V-shape ukuguru kuwegera ku kaboko ukaguhina ubundi ukamuhindukiza ku buryo amera nk'uryamiye akaguru kamwe n'ukuboko kumwe ubundi ukazamura neza umutwe wiwe kugira ngo umwanya w'ubuhumekero wiwe ube umeze neza n'umwuka winjira neza Recovery position ni ingenzi cyane ku muntu uri unconscious ariko uri guhumeka neza ndetse no ku muntu ufite ibintu ushobora kuba byakitambika mu nzira y'umwuka bityo nahumeke neza nk'urugero nk'ibirutsi kuko recovery position ifasha kuba yafungura inzira y'ubuhumekero bityo umwuka ugatambuka neza ndetse n'ururimi rubasha kuba rwamanuka ngo rufunge inzira y'umwuka si ibyo gusa nka bya birutsi nabyo bibasha kuba byasohoka mu buryo bworoshye bityo nibifunge inzira y'umwuka ikindi mu gihe uko recovery position ibuke kubanza gusa ku muntu ibyo afite nimba nibyo yambaye nka rinete washo kwa mukura mu rwego kugira ngo bitaza kumwica mu gihe ari muri recovery position recovery position ntago yemewe ku muntu uri unconscious tari gumeka na gato cyangwa tari gumeka neza ku muntu wakomeretse bikomeye no ku muntu uri conscious umeze neza kandi mu gihe uri gutanga ubutabazi bw'ibanze umuntu akaba ari kuvirirana ni byiza kwita uzirikaho ikintu mu rwego kugira ngo adakomeza gutakaza amaraso menshi nyamara ubundi ubutabazi butarazi kandi mu gihe yavunitse ni byiza gushyira ikintu kirambuye gikomeye ukakizirikiraho nk'urugero nk'igiti kirambuye neza ukakizirikiraho kugira ngo ugarure iryo gufwa hakiri kare ndetse hadakomeza no kwangirika Ikindi kandi mu gihe ukiri gutanga bwa ufasha kuri wa muntu wahuye n'impanuka ushobora kuba nanone wamufubika cyangwa ukamwambika nk'ikote cyangwa ikindi kintu kiri aho ngaho gishobora kuba cyamufubika mu rwego kugira ngo agire ubushyuhe areke kuba yagira imbeho byo bimufashe niba ubona ari conscious ari guhumeka neza ukaba wamuganiriza ukaba wamubwira ko ubufasha buri aho hafi buri kuza buri mu nzira ukaba wamuhumuriza mu rwego kugira ngo ataza uhungabana ubwaro ibyo tubonye ushobora kuba watangamo ubutabazi bw'ibanze ku muntu wagize impanuka rero nawe ushobora kuba watabara umuntu ushobora kuba nawe wagira uruhare mu gutabara ubuzima bw'umuntu nta kabuza kabone naho waba warize ibintu bitajyanye n'ubuganga murakoze njye mwumvaga nari Liliane Umurerwa naho gutaha